sheri nyine ngwino numvisha ufite gahunda yo kunsura ariko ntago nkituye hahandi kata kuri cya gipangu twari duturanye naguze yanzu ya wa mugabo ke uri ruguru aho ngaho imwe ifite agashede gateye amabara mu mpande ya hari n'igipangu kirimo ibara ry'umweru n'irindi rigiye gusa ukundi kuntu urahita uri bikibona nta kibazo sherisha ngwino ndagukumbuye none warashya koko sha welcome baby. Yes, ni gute ushobora kuza ukanyegeraho n'iryarya urafata abahungu banje ukavunagura imirundi imigongo warangiza ukaza kumbwira ngo tuvugurure umushinga w'ishuri. None se amakuru ndi yagoye Beni kunzi ko umuhungu wawe yakubwiye ko yakoze impanuka ibya Devon bijemo gute? Devon twatangiranye neza akigiye mwahereye mu rugo rwanjye n'abambari bawe kwa Devon muramushaka iki? Devon aka kanyura rero ndushatse kurwa Devon kagundi mbwa disoni iri he bankubitisha Devon bice se cyangwa oya ndacyagukenesha nta kibazo. Eba Beni nundi munsi nimuzongere kumenya wowe n'abambari bawe nzaba koma murafata mirongo cyenda rero cyane ntabwo nembwira mu bisesha ntacyo bitwaye ariko ngende nkwigeho karibu. Ndaoneza. Ubonye igeza na mahoro? Nabonye nyaza. Meze mutese. Sha sawa nta kibazo. Hari. Okay, ni byiza rero kugeza na mahoro. Nta kibazo. Koze cyane ko kubona umugusanze nzi ko nawe usanga. Usanze ni muri kwinywera gasikora ahangaha. Wese ufite cyane wacu kweri kubizi. Nisikaga fantase. Ariko nta kibazo iri kure. Nakaye kambye nta kibazo. Kaye oya. Nanya ni fantase nakubizi. Okay. Nzoga ko zanjabutse Okay. ndacyazeho. Nakubwiye ko nawe inzoga urusuko ko uskaro ntago ngiye nk'inzoga. Nuko ntuba gusa ntabwo mbasha. Wegerageza nta kibazo. Yewe nta kibazo gerageza. Ni kamwe nakubike Kandi zanyicisha inzoga kandi kanwobahe. Shire nako ntuzangira akamenyero. Oya nta nakamenyero uzi ko bumenye n'ubundi we gace uzagera tu. Wobaye ndatuzaba ngo shibara gusuzugura. Nta kibazo wese wansuzugura so bizi ko tuzanye kuri byinshi. Twaziranye ariko inzoga bizi ntabwo mbasha pe nabyanjabutse. Ntari kubisha nta kujaba ko byo nta kibazo kirimo. Ati inzoga zarananiye pe nuko kwimana zarananiye. Ushoboye ikibasi? Shoboye iki? Shobora ke. Amarikeri. Ariko si muko. Izo bikeri unsawa ibarwa nka fanta, ibarwa nk'isauce, ibarwa nk'iki. Nakubeshye. Ndakubeshye ngiye ngo simino fiyuye. Okay, nimba ari simino ofu. Mukabara uziri muzi zifata nta kibazo zirimo kabisa. Sibyo? Hari ikibazo? Nta kibazo gihari rwose. Okay. Ngo nizere ko nta kindi kibazo ngikeneye kunywa ni simino ofu gusa. Yego. Hanyuma ikintu naguhamagariye utuganire. Urabizi ko maze iminsi narahangaha. Ndagira ngo usobanurire gahunda y'amafaranga ahantu byabigeze. Amafaranga se? Amafaranga.
nyine amafaranga hari ibintu natumijemo nyine natumijemo amayoga ariko nafasheho makeya nyashyira musaza wanjye kuko yari arwaye mujyana kwa muganga ariko ibindi biri mu nzira birimo biraza. ariko rero nawe kabisa sinzi ko bimeze tu ariko uzi ko mbona ngukumbuye buri reka genda cyane mbona ngukumbuye cyane buriya arakumbuye cyane inshwi ibindi byo niba umwana yararwaye ugomba kumwiza amafaranga akagira akivuza hari ikibazo nta mafaranga kwa mukamayo arahari kabisa ntaribi uri tayari ndi tayari okay eba usi eba mberuka ryarira kanze ngusamure eba sinzi kabisa ndaje nkwereke hari ikibazo wanyohereje uwo munsi okay sawa wakoze cyane wagize neza kudusura yego reka ngusezereho bitagatifu itawe ujye mu rugo nubwo uzaza mu kazi byacu reka nzaza kangoye katike hari ikibazo se bitagatifu ugenda ugera mu rugo ubundi turi kumwe tu witsamura umpamagara sakanusi sawa sawa Neira we umva agara nkubwire man mba mfasha hagara Dudu iki ibwiriza iki se kandi Dudu wowe urambaza iki se nirirwe mvuga shyira hano vuba vuba nese nkireho iki gusa kano kanya urabyibagiye ndavuze ngo shyira hano ako nawe rero nawe ugire nawe ubungora kuguha pasi no kukugora wewe ngize gutya nkuhaye pasi none urimo urivugisha ibyo ngibyo shyira aha ngaha mbinnyemo nese ubinnyemo bite genda ubinnyemo shyira aha akumva ya Dudu n'amafaranga ifite nigendere se ugenda ugese kandi shyira aha ngaha kandi umunwa wawe ugiye kuzakurenga undenga sawa ngare kanjye kwa Shirombi mubwire byose oya kandi mbaye ibyo ugiye kujya ukundaburiza kwa Shirombi wapi none yampe ndetse nabimenya shwadiro tu yampe shyira hano ndagwa 5 yonyine ariko niyo mfite nanjye amaze kuguha ngahe amaye nese abazi ko mangaye si cyaramaye shyira Dudu ikindi cyo dupfa nawe kandi aya ngaya aho yansubiza fata ubusa bwawe ngakira basi aya ngaya mereza basi twara nanjye nsigaraya na aya ngaya shawala aya ngaya ni nk'ari agafanta konyine unguriye rwose agafanta ayo mafaranga ntabwo abaye Dudu ntabwo abaye koko aya ngaya yo yaguhaye none reba ngiye nsigaranye ngo si 10,000 byonyine sawa siki nigendere gende ako umunwa wawe ufunge kundaburiza kwa Shirombi urumva kuseka turanseke ntabwo ndagusekeje ubu nubwo si icyanjye baranga wumva ari icyawe nabigiyemo nshakana nawe nese nimba wabigiyemo wumva yuko yanyanga kubera wowe ubundi ubwo wowe bagufata nka marine yo ku muhanda ntuzibeshye ubivuga wagatwe urumva ntabyo nzavuga Neira sha Dudu nuko wabaye wowe ubundi bwo hari icyawe nzi wanyema sheri sha nyine ku kibuga nza kukureba nari bize cyane akabebe nabonye rwose yewe ari akazungu ariko mu kanya nyine ndabona warambye ari igihungu cyiza rwose ni cyiza nka papa wacyo ya rega ni umusimbura uyu nguyu waribyaye pe yes twikomereze ndabona ntacyo ako sheri usigaye aba ahantu heza use byatari ko ntabwo ari ukuntu agusize amafaranga wowe yakuye hehe sha amafaranga nzaba nkubwira ibyayo ukuntu sheri akira mfasha nayo ngaya n'ubwiza bujya mu yandi akira ntabwo mbona uko yafata
Ewe data we sheri sha ndabona rwose warakoze umuti kabisa. Uranande mese? Surumva neza. Sheri kiriya ni igiki? Kiriya ariko. Kiriya. Ko ntacyo ndi kubona. Dore nk'ikiriya ariko sheri. Ese ko ntacyo mbona. Reba hariya hejuru y'igipangu yewe. Igipangu ntacyo ndi kubona. Kiriya yewe se warebye. Sheri imbunda. Sheri nanjye ndacuza sizabise kiti. None se kigiye. Ako sheri nawe urantunguye. Usigaye ukorana n'imyuka mibi koko. Imbunda n'ibiki nari narashobeyeho amafaranga wayakuye. Sheri ni inkuru ndende. Umva ntabwo. Umva tugende mu nzu ndagusobanurira ko bimeze. Musengeze koko mwabantu mwe. Mbega gushaka ubukire bw'isi ko. Mumbabarire we. Babyeyi mumbabarire pasiteri nabiretse naje ngo mumfashe. Ndashaka mumfashe rwose ibyo pasiteri nabiretse. Yego babyeyi. Babyeyi nahabonye. Babyeyi ndahabona ihembe. Babyeyi nabibonye. Babyeyi reka mbikore ko nanjye nashatse kugira ngo mumfashe we. Reka mbikore. Wenda mwamfasha. Babyeyi nabikoze. Ndashaka guhitana Ben ariko rwose babyeyi muzambabare mungirire ibanga ntazabimenye. Yewe data we. Numva tutamwica ngo apfe burundu. Akaba umuntu uri aho ngaho utera aho ngaho udafite ubukire kuko Ben agiye kudukirana. Ndashaka ko abakire byo mbwigarurire mugire ikintu cy'ikigori kiri aho ngaho. Murakoze babyeyi ndabashimira. Hanyuma ikindi uzakora uzagenda rero numara kubona Ben yarwaye uzatuzanira umubare w'amafaranga menshi tuzakubwira kubera ko murakoze babyeyi. Umeze neza se byo? Fresh man. None se bimeze gute? Umeze neza kabisa ahantu hose. Gahunda uzi kimeze? Gahunda ndayizi kabisa. Okay, ni byiza cyane gukiyibuka. Yes. Nari nkuzaniye agahimbaza musiki, nkuzaniye n'ibikoresho kugira ngo ujye kumpegera Beni ahantu ari. Sawa nari bikabisa. Turabyumvikana. Nizere ko imyitozo wayifashe uko bihagije. Nubisa boss. Kwakundi kabisa. Okay. Okay, reka nguhereza aya mafaranga uzaba wifashisha muri iyi minsi. Yego. Aya madolari uzajya wifashisha muri iyi minsi. Ayose boss. Yeah. Nta birenze nukora akazi neza ngenza wakubita amafaranga rwose. Usura mu boss mwiza nzagukora neza ariko nanjye tu. Akira iki gikoresho. Ubushize se urambwe kukizi kugikoresha? Ndakizi cyane rwose mubizi. Ubwo nizere ko ubizi neza cyane. Ibi ni akantu kakizi. Ubwo nizere ko akazi kanjye uzakankora neza. Usura mu boss mwiza kabisa. Ibi ngibi nzabigukora neza cyane. Nawe wundi boss nzagukora neza kabisa. Kana akantu ko ifoto y'ikikuta. Kaburosoje kabisa. Mubigaragara rero mu boss mwiza wo. Ntabirenze. Boss kandagiye turi kumwe tu. Sawa. Angiye kwirebera kwanisha none uyu munsi arankunda kabisa amafaranga Emi guteranyaho fani
bivuze famille, ubwo nyine bivuze kuba hano iteka ryose kabisa. nyosho akwiye mu kuba nshaka kuzi Fani noneho ngufite n'inkuru kabisa. reka Ese bite sheri? excuse Si waretse ko. ntabwo byakuze Noneho mvuga niba ngufite n'inkuru. Fani uzi yuko naje kureba ngasanga Emi guteranyaho Fani bibyara famille. reka Ubwo rero nyine ewana tugomba kwibanira tu. Hari ikintu gutwaye ara? bose nzakubwire ngeze buri munsi nibyo ndakubwira ko ntagushaka Emi hano sindi arasanzwe Fani wari ubundi umuntu witwa Fani umfatite umfata nk'iki Fani yewe Emi ndagukunda kuko urukundo ngukunda nari nakuzaniye n'impano y'umwana w'utangunda. iyo mpano ra Oya ni impano nziza ndamukunda shingiro. muriba Oya ntabwo niba njye mfite umutungo wanjye, usanga byose barakuye mfite amafaranga menshi utuma twashoboye kubona se n'ibindi byinshi. asesereye ko kuramba Umva si umucyo utabona shusho kuko iyo udatekereza none ureba ko wanakibwiriza nawe. None iyo ikirenze ibyo ngibyo nta n'ikibazo ushobora kugira ngo ukundane nanjye. Reka ariko uyahumuranye. uyandika uje Akira kunyica agafate. uje Yifatire wowe, we yifate nta kibazo. Nta kiriho. Akira n'amafaranga rwose. amafaranga sonde n'ubashaka nangisha Nayo yafate nayo nayaguhaye nimbona ngiye kwigisha. Nyine bayita revolve. Sibyo? Bashyiramo amasasu gutya. Urimo urebana neza. No warangiza ukahita ugira gutya ukabishyizamo isasu. Ukahita ukanyanga hano ukahita ugira ngo gutya ukahita urasa uwo wagambiriye kurasa. Wabibona? Akira bikore tuyakora neza. nanjye ngize gutya nara Fani ubaye iki? Fani ubaye iki? Fani ubaye iki Fani? Ubaye iki Fani? Ese waba warigeze kugira inzozi zo kubaka ntubigereho? Gana Ganza Cement Limited ku Nyirangegeni kwa Bosco. Tugufitiye ibikoresho bikurikira: amasima, galvanize, imyiko, imisumari, amabati, amarangi y'ubwoko bwose. Tugufitiye triplex, ferabeto n'ibindi byinshi bikurikira. Niba ushaka rero ibindi bisobanuro wadusanga cyangwa ukaduhamagara kuri telefone zikurikira: 078 95 48 98 0 cyangwa ukadusanga ku Nyirangegeni ni kwa Bosco. Uvuye ku muhanda gatoya kuri kaburimbo ni metero 80. Uturutse Karangazi ni mu kuboko kw'iburyo, naho uturutse mu cyerekezo cya Kabarore ni mu kuboko kw'ibumoso. Nimutugane muri Isanga kandi tubakeya uburyo bukwiriye. Erega burya tunabagereza ibikoresho bifunguye.